ikaze mu isomo ry'umunsi. Kuri uyu munsi tugiye kuba twagaruka ku muvugo wanditswe na Dusabe Damien. Dusabe Damien aragira ati umuntu ni iki? Ese koko umuntu ni iki? Umuntu ni iki? Mbese umuntu wamumenya ute? Umuntu wamubona he? Mbese umuntu ni nde? Uyu muntu wabyawe n'umugore akarama igihe gito cyuzuyemo umuruho, izuba ryarasa akaraba akuma nk'uturabyo cyangwa nk'ibyatsi by'ubutayu. Umuntu ni ubusa, ahita nk'igicu cy'imvura. Aratangaje ku buryo n'Imana imureba ikicuza impamvu yaremye umuntu. Umuhanuzi William yuzuye umwuka avuga neza agira ati umuntu utagira Imana ndetse n'umwuka wera muri we arutwa n'umutumwe w'itabi utumurwa n'umuyaga, ndetse akaba nk'uwo mwotsi utagira icyo umariye abawutumura, kuko umuntu asohoka ari mwiza akagaruka ari mubi. Umuntu yabaye kandi mubi kugeza aho arutwa n'inyamaswa z'ishyamba. Umugaragu umwe yujujwe umwuka yitegereza umuntu aravuga ati aho kungira umurinzi w'abantu wangira umurinzi w'inyamaswa, mbese nkibera umushumba w'amatungo. Uyu muntu ubwirwa niyumva wamucunga ute ko asimbuka urupangu nk'inyamaswa y'inkazi? Imana iti naramubumbye ndamurema ndamukuyakuya, ndamubundikira yanze kumva, naramwubakiye yisenyera nk'ihene. Mbese umuntu ninde? Ese wamwifuza? Umuntu ukugambanira ntacyo mupfa, mu magambo akubwira hejuru urukundo, umutima we yuzuye urwango, akakwizeza ko ari amahoro kandi ni amahoro. Umuntu ni ubusa, nibyo koko umuntu ni ubusa. Nibuka ko yavuye mu mukungugu kandi ntazasubira. Sinzi impamvu twe dufite ibiturushya byinshi. Yemwe koko umuntu ni ubusa, koko umuntu ni ubusa. Hahirwa abizera by'ukuri bakiringira Imana nyamana by'ukuri bagahabwa umwuka wera. Burya koko umuntu ni ikimurimo. Reka dufatanyirize hamwe dusome muri Yobu igice cya 14 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, ndetse turaza no kuba twagaruka kuri Yobu igice cya 17 umurongo wa 1. Muri Yobu igice cya 14 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 haragira hati umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi cyuzuyemo umuruho agakenyuka, avuka ameze nk'ururabyo maze agacibwa ahita nk'igicucu kandi narame. Mbese nawe umuntu umeze utyo warushya umureba, cyangwa nanjye wanshyira mu rubanza? Reka nanone kandi dusome muri Yobu igice cya 17 umurongo wa 1. Muri Yobu igice cya 17 umurongo wa 1 haravuga hati umwuka wanjye uraheze, iminsi yanjye irashize, igituro kiranegereje. Murakoze cyane. Reka nshimire mwakomeje gukurikirana isomo ry'umunsi, bashishikarize gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu tubagezaho uko bwije n'uko bukeye.